Nakubonye aho nakubwiraga. Bite se? Cyangwa ntabwo ari ubwa mbere muhuye? Oya, bakwita nde? Ko mutangaye, ibi ni byatunguye. Bamwitanire. Nedi, wowe? Ninjye nita Samu. Sam. Je nitwa, ndababwira. Iyi mwatubwira ntari tukamenyana n'abana b'abakire. Ligani. Na Megan. Oh, Je nitwa muri impanga? Regan. Oya. Iri kubera amazina asa. Numva ko ari asa. Bafite Regan, Megan. amazina. Mutuye hese? Na Aho bukeye niho, aho bwije niho turara, bwaca tugakomeza nubwo buzima tubayemo muri iyi minsi. Nta wanyu mugira? Wa. Wapi, nta iwacu, nta. Nase ubwo mubayeho mute? Murya mute? Murara he? Turashakisha nyine uwo dufurira, uwo Tugatora tugatora amakara, amakara hepfo. hepfo. Tukayagurisha. Tukagurisha, bakaduhereza ibiceri Tukagura 300, 200. Ubu zita zirindi z'ijana, nanjye nkatora irindi ry'ijana, tukagenda tugakomeza ubuzima. Ahantu muryama nyine, kwiga? Nyine aho tubonye nyine niho turyama. Grand frère, kwiga icyo cyoco noneho. None se mwariye? Eh? Mwariye? Aya uyu munsi wo twashatse twabuze, hari ikintu twagize tubona. Sister niwe ndi gushakira, ubu duhuye ndi kugenda ngo tumushakire, amushakire ko yabona ibyo kurya. Wewe je ntaribi. None se? Nise mwahise mukaza kudusura, no kudusura Kubasura. gusa, sibyo? Gusurana byari byiza, ariko twe nitwo dukunda kubera Eh, ko ntabwo ari nkunda Mu gusura bakire. abantu. Ari mu bakire biragoye. Mubizi ko turi abakire. Ukuntu umunsi. Oya. Ukuntu umunsi. Nyine ntimukajajinge igitabo mutagisoma, nyine ntimukarebe kava ngo mujajinge undi wese nyine. Oya, dusa naje, dore imyambaro, dore Nta kibazo, muze. ibyo nambaye nawe ibyo yambaye. Muze tugende, nta kibazo. Muze tugende. Ariko ntidutinda. Nta kibazo. Kandi ni mwiza uyaza turisubiraho. Aunty, urahari? Uba wantumye se? Nari nzi ko wagiye. Njya hehe? Wari wantumye? Eh. Bite byanyu? Aunty, bimeze gute? Urabona ameze nte? Ntureba? Aba ari bande rero? Nabo nako ni abashuti bacu. Ese ubundi muvuye riga muvuye? Twari twagiye ku muhanda, duhura nabo n'abana nyine b'inshuti zacu nyine, turahagarika baze mu rugo nk'uko watubwiye ngo tujye dufasha abantu nyine bababaye. Ariko nyine ni abashuti bacu. Abantu bababaye ni abashuti banyu? Ibintu muri kuvuga muri rwa rwumvikana, ndumva ntazi muri mumeze nk'abari murimo murancabiranya, muri gupfundikanya, bimeze bite? Hari ubwo twabonaga nyine bakeneye ubufasha bwacu nyine, turabubaha. Bakeneye ubufasha bwanyu? Ubufasha buba riga? Yeah. Miga, ni iki muri kumpisha we na riga? Iyo izuba ryari rimeze nabi hanze, turavuga ati: "Reka tube tuje mu rugo n'abashuti bacu." Okay, witwa nde wowe? Siwe mbaza nyine, witwa nde? Sorry. Mbaza uyu. Ni wowe mbaza, ntabwo uzi kwivugira wese, nta munwa afite ko mba nawe ufite. Nimba atavuga ndaza kubimenya nyuma. Witwa nde wowe? Yabahita Samu. Bakwita Samu cyangwa witwa nde? Hanyuma niba bakwita Samu, wowe witwa nde? Abanyise ababyeyi nitwa Samu. Amazina yawe ni Samu. Wowe witwa nde? Uyu ntazi. Wowe nakubwiye ngo aravuga nawe uvuge, ko nari mubajije, nari nkubajije wowe. Wowe witwa nde? Nyine. Samu. Uyu nyine ntazi kuyivuga. Ntabwo azi kwivuga kandi avuga. Witwa nde? Witwa? Neri. Yitwa Neri. Witwa Neri. Okay. Oh, ni byiza. Aya mazi yo kunywa. Ashaka konje cyangwa bishyushye? Akonje. Ese ariko uragira ngo mbare ibyo kuzanira abana amazi yo kunywa? Ntabwo uhaguruka, ntabwo wumvise, amatwi yawe yarapfuye. Numushaka mama. None se mumeze neza? Yego. Buke buke nyine biragenda. Ya hanze. Ariko sawa, ushobora kugira akavuyo. Oya. Umwana mwiza w'umukristo. Umukristo. None se ko nari nkubajije niba ugira akavuyo, iby'ubwana bwiza by'ubukristo byo bivuye he? Mbega none se umeze ute? Musigaye murirwa mubuye muzeruka umuhanda wose. Mundi mwari muvuye hano mugiye. Akuteza ukuntu abantu babirungu. Hari muri babiri ntimwararwana. Azagukubita, umusaza azakubura umugongo. Ubona ufite imbaraga nk'iz'abahungu. Iyo ntabwo muzi. Ntabwo uhariwe. Nta mafaranga ufite yo kukuvuza umugongo. Gusa bazi kandi birasanzwe. Ariko arakeyaringa. Agira akavuyo. Ntabwo Iriya baranditse. None se abashyi Baragatera. Sora ubwo njye ibyo nabivuze. Na tante twe turi kumwe ntiyabyumvisha ngo niwe wabyumvisha. Ariko mbere usigaye uri umanza usigaye usaba nkawe ntabizi. Ya. Ese ko si udafunze hariya kandi uri winjiriye? Ese mwe musigara no gufunguye? Ndigari muzakorera ryari? None se abashyitsi cyangwa se abashyitsi banyu baranabanga? Murifashe abashyitsi murabafata mubaha amazi yo kunywa, nta n'ikindi kintu mufite cyo kubaha. Ese ko ariwe wasabye? Amazi nta kibazo. Barayaduhaga. Twe twamenye kurya mabura. Bazana umugati. None se ibintu byose bari okay. Abana nari ngiye kwitaferinga mu bintu byanyu. Anyway, ubwo iby'abashyitsi by'abanyu simbizi, reka ndebe utuntu mba nkora. Musanze ndeba filime ariko n'ubundi nari nyisoje. Okay, mwegeranye n'inshuti zanyu, sibyo? Mwumve nkaho muri mu rugo. Mwabyihoreye mwana. Mwabyihoreye. Adamu turabaroze. Nta kibazo. Mwakoze cyane. Muri mujyi. Iyo turiwe twariye. Buriya twari twamenyeye kurya. Iyo nta kibazo. Twari twamenyeye kurya. Ariko ntabwo yaguhaye. Nta kibazo, bigiye bimeze neza ariko ndaza kubanza nywa amazi kurya utaza kugera ku meza nyine meze neza. Mwakoze cyane. Ubuse se murararata? Burya musanzwe Njye nzajya ndarana na Neri Oya, ntakurara. Cyangwa nzajya ndarana na Sam. Nibyo byaba byiza. Keretse ndandakumvisha. Sam. Oya, ntitwari. Tujye turarana. Oya, ntiturara. Twamenye ko ngo muzakire. Arewe, turabishobora. Turabishobora, ahubwo tugire vuba dutahe. Shaka mwaje mukibera hano n'ubundi, kubona tuba twaba turi bakeya. Mbese erega twe nta kibazo, mwakoze, muri abana beza. Nuko muzagaruka, muzajya muza kudusura, natwe tuze kubasura, sibyo? Iyi tuzababwira. Muzamudusanga ahantu. Muhekanye nanone. Muri sister wanjye aba yaje. Tutajya. Iba yamwishe. Ah? Neri, ntuzagaruke hano. Murakoze. Wese hano bangahe? Twamenye kuza mu bipangu by'abakire. Uraza dusonza tukabisha nyine, tuba dushaka kubyerekana. Aka mugani ni ubwa mbere, ariko nyine dukomeza kubanza. Byaba byiza nyine mwaguma hano, nta kibazo, kuko ahangaha ntacyo yabatwara mugumye hano. Nta kintu yadutwara. Nawe sinshaka kwibaza nyine ubuzima mubaye nyine, hari ahantu musanzwe mutuye, haba muri kariya gace cyangwa nyine. Akoriga kuri kwereza cyane. Oya, ndashaka kubaza. Twari kubaza nawe kubaneka. Ni ukuvuga twari dutuye muri karitsiye, tuba mu turere, tuba muri rigori. Tuba muri rigori, turagenda tugafata amakara yagiye asigara ahantu, tugashyira mu mifuka, tukayagurisha. Bageze 300, 200, tukayagenda tukarya. Nisi kuki tukababwira ngo muze tubane hano, tuhaba turi abantu bake mukabyanga? Ya, ntabwo twabyanze, ariko hariya nta kibazo, twamaze iminsi. Ariko baramenyekanye. Twamaze iminsi turahamenyereye. Baramenyekanye. Ariko nta kibazo, twavugisha anti tukumva ko nyine yabyemera ko muguma hano, bibaye byiza nyine. Ahubwo icyaba cyiza rero, mugende muhasezere, natwe turarara turi kubasabira ko mwaza kuba hano, sibyo? Sawa. Reka tugende tudasanga abajura batwaye nuzuye ibitaro turara. Sawa, murakoze. Bye. Si ibintu ndwaye cyane. Mbega ukuntu ari akazi sibyo? Ese nababwiraga, ndumva nyine nishimye muri njyewe. Reka. Mfite amahoro ntazi ariko. Reka shaka twumva ahandi isumbuye ahandi ayata, ariko niba ukamukunda kundusha nka mushiki wawe. Reka akwereka buriya ntabwo bari bakurikira ubu ngubu bararahehe. Ese wa mungano udarenga gate, ngiye kubazana kuko hari ahantu ntabwo bakunda kuharara. Kambazana. Aya masaha se, bapaturo beza di, ko mutajya kuryama? Anti, njye ntabwo nari nayisoza filime. Ni ngombwa ngo uyisoze se? Irapfuye ejo ntabwo iza. Ifilimi irapfa ku buryo bayishyingura ejo ntuzongere kuyibona. Harya. Ariko bagiye gusoza, urabona ko igiye kurangira. Rigani, ndavuze ngo mujye kuryama. Anti, watwihanganiye kubera. Ntabwo nabihangane, mugeze saa 5 z'ijoro mwicaye, mwagiye kuryama. Ubuze? Hereza iyo telekomande. Auntie. Ndi kurya. Ni iki? Auntie iki? Ndakumva. Ni iki? Ko wampamagaye inshuro nyinshi cyane. Ni ikihe kibazo? I love you so much. Akomeye. Abantu mwazanye abashyitsi ntazi iyo muturumbuye, noneho mushatse mwakoze festival mu nzu yanjye. Oya, rwose ntabwo ari festival, ni uko bazatubwiye ko nta bitotsi bafite, tubashyiramo televiziyo nyine. Mwazanye amategeko mashya nyine, Mumubereke ko murenze. Kugira ariko auntie, kuko nyine ubona ari bato bajya kuryama twe. Njyewe utangiye ku ubu mwazanye abashyitsi mbarinda bagera aya masaha bari muri uru rugo, ubu mutangiye no kungisha inama y'uko muryamana. Ubu abantu bangana namwe nta bwenge mufite bwo gutekereza uko abantu baryama. Nta soni. Umva, sinongeye kubasanga hano. Baranyumva neza? Mwebwe nta kibazo, nubwo ntazi ibyanyu namwe. Ibyo ntabwo bindeba. Icyo nshaka nuko ntari buze kubasanga muri iyi salo. Uranyumva neza, Megan? Kandi ntukajye umvugisha menshi, ntukajye unsubirishamo. Baritonda nka musaza wawe, nubwo nahari igihe asasa. Nturakare nyine. Oya, nta kibazo. Ariko ubu bari bagiye kuryama, twebwe nta kibazo, ntabwo yagaruka ugasanga ari twebwe nyine turi kuganira, ntabwo bitindaho. Aho nshaka kubaza rero nyine, urabona mbere nyine ukuntu wambaje ngo wikinaga umupira, mbere narifataga narigaruriye, wabitsinda ngahita nirukanka mu kibuga, nkava mu izamu ryanjye njya gutsinda aho hakurya. Aho ndiba kwinjira? Wapi, ese uri kwinjiza gute? Ubwo ku ruhande naho nashyize umwana nyine undebere mu izamu, yabona igitego kigiye kwinjira akaba ngombwa yuko yabigikuremo, bakamuhana ariko yagikuremo. Biza bigira risque biriya bintu nabyo. Biriya biza bigira risque, uza ugera kwinjiza, hari umuntu umwe byabayeho iri iwacu hakurya. Arawirukanza kugeza mu igori arinjiza, gardien arafata aterera mu igori, nawe awusanga winjiye, kiba kimwe mu kindi. Kimwe kuri kimwe. Ku bugoryi bwe. Kubera ubugoryi bwe. Ngo Ariko yikoze. byose bingana na zero, kuko none kimwe kimwe na zero zero. Ariko reka tuvuge ko nyine ntatwumva. Ubu se bariko aracurana nawe. Bari mu cyumba buriya bagiye ku mafoni. Araza kubukana. Ariko rero umuti wawe ngaho agira umushinga. Shaka ntabwo agira umushinga kuko yitereye nyine tu. Ashaka kugira ngo nyine byose bigende ku murongo. Umurongo. Nyine ni inshingano ze kuba yadushyira ku murongo nk'abana nyine yareze. Urabona ko nawe akiri mutoya. Nyine mu rugo bakimara gukora impanuka. Yafashe umwanzuro wo kuturera. Aturera nawe ari mutoya ariko. Ariko ntarashaka nawe. Niba abandi baba batarashaka bafite ubushobozi, bakaza mu mujyi bagashinga utuntu. Erega ni nka tujya kungana kuko turusha nk'imyaka nk'itanu cyangwa itandatu. Rero abandi bari babucura iwabo. Sinumva ko arabatuka nabo. Oya, ari mu cyumba bari kuvuga ibintu nyine by'akazi. Ntukagire amutindaho. Ni wa muntu urakara isegonda rimwe yindi akaba ari guseka nyine mbona byarangiye. Indyarya muri make. Indyarya ni hatari. Nzi kuryama. Reka tugende. Ko nta bibi. Twarete hano Ngana nikwereke. Mu gatondo sinari bwaje muri toilette. Niko se muko uvuye he?